Arita amategeko ateganya. Yego. Hari n'ibyabaye ku kibuga. No kubihuza tukareba ibyabaye ku kibuga niba koko ari makosa mu rwego rw'imyitwarire. Ubwo ikiba igihari nkuko nandi mbona nababwira namwe muri abafatanya bikorwa hari n'ibishobora kuba wenda bitagaragaye muri raporo ya komiseri cyangwa se byanabaye na nyuma y'umukino tukanabimenya biciye mu itangazamakuru. Niyo mpamvu muri abafatanya bikorwa ibyo rwose komiseri disipline ikora akazi kayo. Ubwo rero ntabwo mwigeze mumbwira neza imikino iyo ariyo. Kazungu yayigarutseho aperireyo Sport Etincelles na Espoir kuri Gatera Musa twanamenye ko yakubise umufana rwose muri vestiaire umukobwa bita Rosine muri vestiaire rwose yamucapinshi. Okay, nibyo nigeze mbabwira rero ko niba koko bihari ubwo umuntu yareba niba biri muri raporo z'abakomiseri niba bitari muri raporo z'abakomiseri komiseri disipline ikaba ya ikabiteraniraho ibyo bibazo. Kazungu ntacyubaza umukino wa APR mwavugaga ni kicyabaye ni umutoza wayo twabonye acyocyora n'abafana ba Rayon Sport ndetse bakanamubwira n'amagambo akabaho guterana amagambo kandi uko tubize umupira w'amaguru nibi n'umukinnyi watsinze igitego ari uburyo adaserebura niyo ari uburyo bwateza uburakari abafana. Icyo nyine habayeho gushyamirana nk'uko kuri Etincelles na Espoir mumbwiye habayeho kurwana hagati yabo harimo Senyenge ntabwo bari guhura ariko ibimenyetso umukutoza akora byagumura abafana bakarwana nicyo kibazo kuko Adebayor nawe ntigeze yegera abafana ba Arsenal ariko ibimenyetso akoresha yaba iby'intoki niyo byatumye Adebayor hanwa uko umukinnyi yishimira igitego ni uburyo busanzwe buri wese afite uko yinterpreta amakosa yabereye ku kibuga ubwo nk'uko mubivuze ni ukuzabirebaho ubwo naringize impungenge zo kuba niba hari ikibazo cyaba cyarabayeho kirebana no gushyamirana hagati y'abafana dore uko ibintu byagenze wenda nawe ushobora kuba wari uhari na ekipe Jire naho ibirebana n'ibiba byabaye mu mukino Jire umunyamategeko inshuti yacu narindimo umuntu bita ukomeza basobanurira banza unyemerere nsoze sawa mumbwiye ibirebana na insida zabaye ku mikino ibiri mu muvuzi yego nababwiye ko hari icyo amategeko ateganya hakaba n'ibyabereye ku kibuga byabereye ku kibuga hari uko komite ya disipline ibimenyeshwa biciye kuri komiseri biciye mu mashusho biciye no mu bindi bigiye bitandukanye niyo ifite ububasha n'ubushishozi bwo kureba niba icyabaye ku kibuga koko ari igikosa ryavamwo ibihano ubwo ibisigaye reka tubiharire akazi ka komite ya disipline. Ikintu umuntu yakwibaza niba habayeho nka insida isa n'izindi wenda kafu wende hani y'abantu Ferwafa yo ifite akarwa kayo k'amategeko atandukanye n'aya kafu ndetse na FIFA wowe nta karwa ntako ntako ni uko icyo biba bitandukanyeho ni uko irushanwa rimwe nk'uko bivuze rifite urwego rutegura irindi kagira urwego rutegura ariko amategeko akenshi na kenshi usanga tugendera usangaramo akandi kantu nabaza ari amategeko mugira cyangwa se hari ibihano muteganya mu bashobora gushyamirana cyangwa abagaragaza ibimenyetso byo kwizera imbaraga z'abapfumu zigateza ibibazo ku kibuga hari ibihano muteganya cyangwa se kuko hari n'igihe ikipe ivuga ngo ntijya muri vestiaire kubera iki ngo harimo imiti y'abapfumu ariko bo ntibabivuge bo bakavuga ko ngo harimo umwuka mubi ngo hadahumura neza ahandi ngo hari umwijima ntihagaragara ariko wabireba ugasanga ni ibyo byo gutinya ngo imiti y'abapfumu bashyize muri vestiaire hari ibihano muteganya ikindi ese kwambara amakabutura abatoza ku kibuga ko tutabibona ahandi hano mu Rwanda mwebwe nta tegeko mugira cyangwa umuntu niyo yazana sandari nta kibazo niyo yazayambaye kamambiri mbere kuri kishorejeho ikirebana n'imyambarire sinzi wenda kwambara ikabutura no kwambara ipantaro aho bigize bibangamiyeho wenda imigendekere myiza y'umukino cyangwa se ni ka karwa ubwo tukiriho mwe mufite amategeko yanyu yihariye kubera ko ahandi ntitubibona ntabwo wabona shampiyona ya Misiri umuntu yambaye ikabutura ntiwabona shampiyona mu bihugu byinshi umuntu yambaye ikabutura ariko se mu Rwanda dufite iyo ugiye muri komparezo ubwo biba bisaba kugaragaza ko ahandi hose bidakorwa sibye mu Rwanda kandi we nawe urugero umpaye urwo mu Misiri ntabwo umpaye urwo ibindi bihugu byose ko ari 209 biri muri Misiri so icyo wenda tukihorere cyaba disipuline reka ngaruke kuri icyo cya mbere wari uvuze kirebana n'imyitwarire
ishingiye ku myemerere iyo bapfumu turabibona ikipe zirajya kwishyushya abakinnyi bakanga kunyura mu kibuga bakitorora bakanyura ahandi ibyo rero usanga kenshi na kenshi abandi bakambarira muri BC ngo vestiaire ngwiranuka usanga nta ubivuga mu buryo bweruye ko ari icyo cyabimuteye ahubwo bakagendera ku mpamvu ku buryo se byemewe ikipe kwambarira muri BC ariko naho tugaruka mu mategeko yanyu ya Ferwafa ibyo ndimo ndakubwira kuko ahandi ni itegeko kujya muri vestiaire uko byamera kose wasobanura ikibazo wambajije neza kuko wabanje kumbaza niba hari amategeko ahana ahantu wanze kujya muri vestiaire akambarira mu modoka agwambajije wanze kuva muri vestiaire akambarira mu modoka wabanje kumbaza niba hari amategeko ahana abakoresha iyo myuka ibyo mwari mwambajije mbere ibyo ntigiye gusubiza none ibyo byo kuva kwambarira mu modoka ubwo nabyo biraba ikindi kibazo wenda wabanza ikibazo cyose nkagisubiza nkagisubiriza rimwe ariko nanyize ngo mbanze nsubize icyo kirebana n'itegeko rihana uwakoresheje imyuka mibi nta muntu wifuza ibikoreshwa ry'iyo myuka mu mupira w'amaguru nubwo bigoranye mu by'ukuri kubona uwayikoresheje biragoranye ntawubyemera ahubwo twavugiraga kuri wa muntu ugaragaza niba navuga kubitinya ugaragaza kubyizera ushaka kubyiyorosaho ntabigaragaze bikica imigendekere myiza y'amarushanwa yacu uwo turamuhana aho bisobanuye neza uwo turamuhana so ndumva nyiyageje kugisobanura uko mwari mukivuga ibyo rero bindi wavugaga byo kwambarira muri bisi n'ibindi byose nyine ni ingaruka z'ibyo ngibyo ni wa wundi witwikiriye icyo kintu agashaka kwica nyine akabeshya mu muri vestiaire ngo hari umwijima ngo ntihagaragara ngo harimo moderi mbi yego ariko we ntiyerure ko icyo ahunga ari uko avuga ngo harimo imiti y'abapfumu yego ni icyo nyine nagerageje gusobanura uwo rwose uzita imigendekere myiza y'amarushanwa uwazahana ariko none ku rundi ruhande guhana ni igisubizo ni kimwe mu bisubizo byinshi harimo no kwigisha namwe mudufashije kwigisha mu by'ukuri aba bakibyizera kuko nta gaciro bifite mu mupira w'amaguru kuko buriya igisubizo cya mbere gikomeye kandi kirambye ni ukwigisha abantu banahereye hasi kuko burya umuntu ajya kugera ku rwego rwa wenda aje muri shampiyona y'igiciro cya mbere ntabwo abyizera ko ageze muri shampiyona y'igiciro cya mbere aba afite ahantu yaciye abyigishwa cyangwa se abona abandi babikora uwo muntu rero mu by'ukuri iyo nidushyiraho sitirikitire ituma kuva muri development phase atabyigishwa kugeza ku rwego ruri elite ntabwo tuzabibona nibyo nibyo bavuga ngo wakwica gitera ngo wakwica ikibimutera yego so reka cyangwa icyo turamfasha tukiri ku batoza mbere yuko mukunda kujyana ahandi tumaze kubona ko hari bamwe mu batoza badatanga interview ku bitangazamakuru ngo kubera impamvu runaka zitandukanye ibi bintu Ferwafa yo ibivugaho iki ese gutanga interview ni yego turagisoza turimo turagishakira umuti mu by'ukuri kubera ko akenshi na kenshi usanga izi obligation zo gutanga interview akenshi usanga aho biri biteganyijwe ari ibintu biba bishingiye ku masezerano ahari y'abafatanyabikorwa batandukanye ba shampiyona n'abandi b'amakipe ku buryo kugaragara k'umutoza mu kiganiro n'abanyamakuru haba mbere y'umukino nyuma y'umukino cyangwa n'agati mu mukino usanga ari obligation ishingiye kugira ngo abantu bagere kuri objectif za marketing na media ibyo rero natwe nibyo turimo turakoraho mu buryo bw'igihe kirambye kugira ngo mu by'ukuri iyi vole irebana n'ibiganiro n'abanyamakuru irebana no gutanga amakuru n'ibindi ye kuba gusa ye kuba faveur cyangwa se ikintu umuntu yakugira impuhwe akakiguha ahubwo ibe obligation ku rwego rwa ligue ku rwego rwa shampiyona kandi obligation ishingiye kuri za kontra ziri komersiyare tuba twakoze kugira ngo zinjize amafaranga cyangwa se ubushobozi muri shampiyona turimo turabikora kugira ngo ikintu kibonere umuti rwose kandi ntikizongere ukundi hanyuma mbere ko mbimura mbajyana ku kindi kibazo mugabo Annette nawe turi muri studio sinzi icyo waramutse neza ok hari ikindi ngira ngo Ferwafa yagiraga mu gihe cyashize ubungubu basigaye barakuyeho ndashaka kubaza impamvu wenda icyo kintu mwagikuyeho ubundi wasangaga Ferwafa ifite ahantu yateguye hagomba kubera interview nyuma y'umukino kubera icyo ubungubu musigaye mwarabikuyeho ko bisigaye biteza akajagari wenda rimwe na rimwe ariho hanava n'ubwo kutumvikana hagati y'abatoza
ndetse n'abanyamakuru bavuga bati hari interview cyangwa se hari bitangaza bakuru runaka tudashobora guha interview kubera iki mwabikuyeho oya mbere na mbere mbanze mvane cyo cyo kuvuga ngo twabikuyeho ko nta wakuraho ibintu byiza bifasha kugira ngo imigendeke amarushanwa abashe kugenda neza ubusanzwe ahubwo no kubanza gusobanukirwa ngo imikino ya champion itegurwa gute uruhare rwa Ferwafa iyo mvuze Ferwafa mujye mubanza mwumve ko ari umuryango wose wa Ferwafa kuva ku makipe yigize kugeza ku nzego z'ubuyobozi n'inzego zayo zose so nta wabikuyeho rero mujye uri mu rwego rwa Ferwafa ahubwo byaba wenda ishyirwa mu bikorwa ritagenda neza kuko mu byo twabwiye makipe na mbere ya championa hari ibyo bagomba kubahiriza ibyo kuri birebana no gutegura ikiganiro n'abanyamakuru birebana n'ibigomba kuba biri muri iyo sare bijyanye n'ibiri mu masezerano yacu n'umuterankunga n'umufatanyabikorwa wa shampiyona mu by'ukuri ahubwo ikibazo cyabishyirwa mu bikorwa ariko ntabwo nta wigeze abikuraho ko nta muntu wakoraho ikintu cyiza icya kabiri ubundi mu by'ukuri muri ibi birebana n'imitegurire ya shampiyona n'imikino ya shampiyona ikipe yakiriye umukino niyo dufatikanya kugira ngo itegure ibyo bintu byose ahabere ikiganiro n'abanyamakuru na bya bindi byose nababwiraga bigomba kuba biri nyuma mu rwego rwo kwamamaza no kubahiriza ibikubiye mu masezerano y'imifatanyabikorwa yo kumwamamaza ubwo rero tujye gushyira imbaraga mu by'ukuri mwishyirwa mu bikorwa ryabyo kugira ngo turusheho kunoza imitegure n'imigendekere myiza dufatanyije n'amakipe aba yakiriye imikino nubwo tutirengagije ko hari igihe rimwe na n'imihaza n'imbogamizi zirebana n'imiterere y'ibibuga cyangwa se ya stade ziba zakiriyeho iyo mikino rimwe na rimwe usanga zidafite n'ibyo byumba byaberamo ibiganiro n'abanyamakuru ariko nta mpamvu mu by'ukuri twagenderaho wenda ufate nk'urugero nk'inyamirambo ho icyo cyumba kirahari ariko nshobora kugenda ku bindi bibuga ugasanga hari ikidahari ariko ibyo ntibivuze ko ariyo mpamvu bidakorwa ibyo bivuze ko mu by'ukuri abantu bagomba gufatanya n'ababishinzwe mu makipe kugira ngo turusheho kubinoza kuko uyu mupira mu by'ukuri dukeneye cyane cyane ko tunoza imigendekere myiza yawo dukeneye kunoza imitegurire myiza kuko nibyo bituma turushaho kugira reputation nziza iyo ufite reputation nziza ugira abafatanyabikorwa benshi ufite abafatanyabikorwa benshi harimo n'itangazamakuru mu by'ukuri nta kabuza ko umupira utera imbere nunganira neti tunabivaho kuri icyo kijyanye na hagomba kubera press conference ya nyuma ya match nko kuri stade regional usanga iyo match irangiye iriya banderole ibera press conference bayizana muri mixed zone hagati ya y'umuryango usohoka mu kibuga na vestiaire ukabona ni ibintu biba bidakwiye wenda akavuga ati ko hari sare bagiye bashyiramo iriya banderole ugasanga bariya abantu bashyiraza n'iriya banderole bari gutanguranwa n'uko umutoza atinjira vestiaire ko ntibabizeye kagaruka ngo wenda bazabirebaho bakabinoza neza murakoze cyane ni byiza kubitubwira ngira ngo natwe twanabibonye iminsi ishize niyo mpamvu muri iyi minsi twatangiye kujya tunohereza abakozi ba Ferwafa ku bibuga bajya gufasha amakipe muri koordinasiyo y'imikino twabitangiye mu minsi ishize kugira ngo utwo tuntu twose turusheho kugenda neza tubinoze hari igihe rimwe na rimwe detaye uyisuzugura kandi ariyo ishobora gutuma ugira isura mbi ubwo rero ibyo byo rwose murakoze cyane kubigarukaho natwe turabizirikana kandi turashaka kubikosora mu mikino itaha no mu marushanwa ataha ariko hari ikindi kibazo ikijyanye n'umutoza w'ikipe y'igihugu ikijyanye n'umutoza w'ikipe y'igihugu jere bimeze bite ibya Moshami Vincent aracyafite amasezerano aracyari umutoza w'ikipe y'igihugu bimeze bite kuva mu ntangiriro z'uku kwezi kwa gatatu ntabwo akiri umutoza mu birebana n'amasezerano kuko burya amasezerano y'akazi niyo atuma umuntu yitwa ko ari umukozi wa kanaka amasezerano yari arangiye mu ntangiriro z'uku kwezi kwa gatatu nk'uko twagiye tubibabwira icyemezo cyo kugira ngo uhari yongerwe amasezerano cyangwa se hashakishwe undi gishingira ku isuzuma bushobozi riba ryarakozwe na Ferwafa hanyuma inzego bireba zigafata umwanzuro ku birebana n'igikwiye gukorwa niyo faze turimo muraza kunyihanganira iyo faze sinyibahaho amakuru menshi ariko turi kuyihutisha mu buryo bwose bushoboka kugira ngo ayo makuru mwibaza abanyarwanda bibaza abakunzi b'umupira w'amaguru bibaza bazayahabwe bazayamenyeshwa mu gihe kiri imbere mu buryo bw'amategeko kugeza ubu ikipe y'igihugu nta mutoza ifite yego hanyuma ikindi ese wenda watubwira igihe bizamara ese murateganya kuba mwakongera amasezerano Moshami Vincent cyangwa iyo faze muranyihanganira ko ntayibaha amakuru menshi ariko mbizeza ko rwose turi kubyihutisha mu buryo bwose bushoboka kugira ngo bisobanuke bisobanurire abanyarwanda
ko nibo bangira ikipe ko navuga namwe tubasobanure mu bibageze hari ugira ikindi abaza ngo mutize amasegonda murakoze cyane Jire Karangwa reka tugushimire ubwo nihagira ikibazo uzatubwira murakoze asante sana